Ok, basi, Veda Vegas nazongi lisusu mpenza nzembo wana Kadena Ingufuri Fally Ipupa. Ok, ça va. من الشيطان الرجيم. Auzu billahi minash shaitani rajim, ati mpungiye ku Mana undinde satani w'ikivume. Bouf et Faden House. Zehe Fayur n'abandi bose, right. Atapikoli maseke. Ati niyo yakwikata umurizo cyangwa akikata amahembe, satani tuzamumenyera mu myitwarire ye. Kati bolingo ezambeli ya double tranchant. Nubwo urukundo ari icyuma gityaye habiri, Bolingo eyeye. rugira n'ibihe bibiri. Ebengami parapluie. Rugira igihe cy'imvura rukubera umutaka, Parasoleil. mu gihe cy'izuba rukakubera umutaka urinda izuba. Bolingo eyeye. Rugira impinduka nyinshi, Tantôt baso. rimwe aba ari ibyishimo, ubundi ari umubabaro. Savoir accorder. Ni nk'imirya ya gitari ugomba kumenya gucuranga, utayimenya ikaguha ijwi ribi. Bolingo eyeye. Urukundo rurakompuritse. Eza compliqué l'amour wango. Les pacificateurs. Urukundo rurakompuritse, right. Veda Vegas. Kati mokila atopikoli maseke. Ati niyo wakwikata umurizo cyangwa ugakata amahembe, Mwana. satani tuzakumenya, tuzakumenyera mu myitwarire. Beau Germain. Kati bolingo ezambeli ya double tranchant. Subiramo ati urukundo ni icyuma gityaye habiri kandi kikagira ibihe bibiri. Ebengami parapluie. Mu gihe cy'imvura rukubera umutaka, Ebengami parasoleil. mu gihe cy'izuba rukakubera umutaka ugukingira izuba. Tantôt Urukundo rugira rurahindagurika, souffrance. rimwe ruba ari ibyishimo, ubundi ari umubabaro. Savoir accorder. Ni nk'imirya ya gitari isabwa kumenya gucurangwa, utamenya kuyicuranga bikaguha ijwi ribi. Bolingo eyeye. Rurakompuritse urukundo, urukundo rurakompuritse. Fally Ipupa, Veda Vegas in the house, right, ça va. Toujours respect. Jean-Marie revient une fois encore na Ati Jean Marie yagarutse nanone mu rukundo rwanjye. Na batongo nanga. Ati yagarutse mu gicuku, yantembereye mu gicuku sanga ndarira kubera ko yataye urukundo rwanjye, yarutse urukundo rwanjye. Jean Marie, kubera icyo wataye urukundo rwanjye? Urukundo rukora imyaka 25 mu mezi 6, urukundo rukoresha imyaka 25 mu mezi 6, none urashaka ngo baguhe amashyi. Ok, nibaguha amashyi kubera kuri champion, uri champion wo kwangiza ubuzima bw'abantu. Osalanga moto. Imana warakoze kungira umuntu, ariko ukampa ururimi rw'imbwa na peti yayo kugira ngo ndigate mpunahune isanza ibirutsi by'urukundo bataye, right. Mais pourquoi tikala lembolaka mpe bizanza? Nsigaye ngenda mpunahuna ibirutsi by'urukundo. Bolingo na ngai. Jean Marie yarutse urukundo rwanjye. Bolingo na ngai. Lokolas yateye umugongo urukundo rwanjye. Sachet. Urukundo rwanjye rw'amashashi, rw'amusashe, urukundo rwanjye rw'iki gihe rw'ubu, Mombamba. urukundo rwanjye rwihambira, Yabacarton. urukundo rwanjye rwo mu ikarito. Yango. Jean Marie yararurutse, yararutaye. Jean Marie Lokolas yaruteye umugongo, ndababaye cyane, mfite agahinda gakabije, right. Karembo keza, Fally Ipupa kita Kadena Ingufuri. Ya nene na Goma. Nesika nakola na quartier na ngai. Ati muri kora, muri karitsiye yacu kora. Na quartier na biso. Muri kola, muri karitsiye yacu dutuyemo, abagabo benshi batandukanye baza kuntereta, baza biyoroheje kugira ngo banyigarurire, Na chéri na nga. nkabacika nkikurikira chéri wanjye. Na chéri na nga. Ndabacika nkabanga nkikurikira chéri wanjye, none dore ibyo ankoreye, dore ishimwe mpaye, iri ni ryo shimwe mpaye. Ati Imana yanjye fasha, ati Imana ya mama fasha ntabara. Yaya Kati. Ati Imana ya Gazuru Suleimani, Imana ya Sultani Suleimani, ati ko mpungiye no mu rusengero, ariko pasiteri nawe akandondora, Gilbert Bilat. Rigobert Song. Mbona nsigaye njyenyine mu cyumba kato. Chris Shabani Nonda. Mwasi mosusu na chambre. Ati: "Jean Marie, urashaka kuzana undi mugore mu cyumba cy'umwana. Iyo ngize ngo nsinzire mbura ibitotsi, gerageza gufunga amaso ariko nkabura ibitotsi n'ubundi. Reka imikino yawe mu cyumba cy'umwana. Jean Marie, uramubabaza." Toluka na ordonnance. Jozu akeneye ordonnance. Toluka na bonkoko. Umwana niwe uzaduha Lingi oboma ye. umuryango, none urashaka kumwica. Samba. Utangiye kumuha amayoga. Oya nzete botaka mbuma. Ni wowe mababi y'igiti cyera imbuto, imbuto nazo zikagaburirwa n'imizi, none nawe urashaka kuyikata iyo mizi. Ni wowe ushaka kuyitema, kuyirandura. Mapendo ngai nalingi ye. Ati: "Njyewe ndashaka gusa nishakira Jean Marie wanjye." Motema. Nishakira rukurasi wanjye. Binanga yo papa. Umutima wanjye, urukundo rwanjye, se w'abana banjye. Reka kumbabaza, reka kuntera agahinda. Basi funga ingufuri, twara imfunguzo. Funga ingufuri, twara imfunguzo. Ariko n'ubundi imfunguzo zaratakaye kandi serire yarapfuye muri diagoka wanjye. Reka kumbabaza right. Hubert. Urukundo rwambonyemo inzanga, urukundo rwambonyemo inzanga, rwangiza inzanga. Urukundo rweretse ifari aho inzanga ziba. Urukundo rwanshyize mu rungabangabo, rwanshyize mu mayira abiri. Right, Veda Vegas niyo channel yonyine wakuraho uturirimbo nk'utu. Ukunze ibyo dukora, ukora subscribe, like, comment, notification kugira ngo nitwa uploadinga video ikugerereho igihe. Right, ça va. Ya Bosco Boble, Prince Lusala, oliwe mpona nango François Babadi, mobali ya Ziza. Arasubiramo, aravuga abantu, asuhuza abantu. Oliwe mpona nango. Turakaririmba abantu. L'homme qui a sauté l'égoïsme d'Anis. Ça va. Mobali ya mama Alpha. Nzambe zongisa Fali. Ati: "Mana, garurira Fari wanjye inyota yo kunkenera kugira ngo tugiragire." Igihe cy'ibyifuzo byiza. Ati: "Imana yanjye, garurira Jean Marie inyota yo kunkenera." Ati: "Garurira chéri wanjye inyota yo kongera kunkenera." Kanye Eric Gwenye mobali. Ongalaka boma moto mpona mobali. Ok, ça va, ça va, Veda Vegas. Ciao, ciao, hasta la vista.